Ibihe byiza nshuti z'akadasokaza Imbaduko TV utugeze muri cyagiye mukunda muri benshi cy'ubuvanganzo nyemvugo bwo muri rubanda imigani miremire. Reka nze mbacira umugani babambuza umugani nuzava ikantarange azasanga ubukombe bw'umugani buziritse ku muganda w'inzu. Ubusa bwaritse ku manga, umuyagura bwarurira, urufu ruravugiriza, agaca karacuranga nyiramusambi isabagira inanga. Harabaye ntihakabe, harapfuye ntihagapfe, hapfuye imbwa n'imbeba basigara inka n'ingoma. Kera habayeho. Nge ndi Jean-Claude Mbarushimana, ibyo ntarabona nabisanze aho ntarage. Umugani wa Ruhinyuza. Umugabo yarihoreye ajya kwiba, asanga umugore nyirurugo yabyaye baryamye basinziriye. Asanga Imana iri gutuka umwana, imubwira iti mwana wanjye uravutse ariko uzicwa n'ihembe ry'inzovu. Umugabo nyirukwiba arumva ati Imana iribeshya. Umugabo araza aratambuka ajya kuburira. Noneho ntiyaba akibye, afata icyuma agicisha mu bura bwa wa mwana wavutse uwo munsi. Umugabo arigendera ntiyaba akigize icyo yiba. Bene urugo bararyama barasinzira ngo bakanguke nyina ngo ajye kureba umwana, asanga amaraso aruzuye ku buriri. Abwira umugabo ati byuka, ati umwana yapfuye. Umugabo arabyuka, amatara yari ataraza acana mu ziko. Baterura umwana basanga umwana ni intumbi. Umwana rero bamushyira ku ziko. Bazana ikiremo cy'impuzu bakubita muri bwabura babusubiza mu nda barahwanya. Bamurekeraho umwana baramuvura, umwana baho ngaho, umwana arasohoka, umwana agira iyo agira kwicara, umwana agira iyo akambakamba, umwana agira iyo ahaguruka, wa mugabo kandi akageza kumuneka kuko yumvise Imana ivuga ngo mwana wanjye ndagututse uzicwa n'ihembe ry'inzovu. Nawe ariko ati nzahinyuza. Umwana baho amaze gupfundura amabere, wa mugabo agira inzoga aragenda ajya gusaba wa mukobwa. Baramwemerera bati tuzamugushyingira. Umugabo arakwa, amaze gukwa cyakora ati ndashaka gushyingirwa. Umugabo arashyingira. Amaze gushyingirwa atumva rero bagaragu banjye, nk'uko nshyingiwe uyu mwana w'umukobwa ntakigenze, umwana w'umukobwa ntakagire ubwo ajya mu muryango w'inzu, ntakagire ubwo ajya mu rugo, azajya mu rugo mumuhetse, azajya mu gikari mumuhetse, kandi ntazahinga ntazabitegekwe. Umugore yibera aho ngaho aratinya aratinyuka, yasohoka agahekwa, yajya kwituma agahekwa, yasubira mu nzu agahekwa. Umugore arabyara, amaze kubyara yibera aho ngaho, bukeye abahigi barahiga ngo bamare guhiga. Nyamugore yumva umuhigo abwira abagaragu ati hi, nimumpeke njye kureba. Abagaragu bati hamaho ngaho ntibishoboka, kugira ngo ujye kureba umuhigo hamaho ngaho ntabwo bigushishikaje. Abagenda baraza kukubwira. Umugore atuya nimumpeke munkire mu gikari. Umugore baramuheka no mu gikari. Umugore areba umuhigo, abahigi bahetse impyisi. Umugore arareba bimwanga mu nda. Umugore ashingura ukuguru mu ngobyi, agushinga ku rugo, agushinze ku rugo, agushinga ihembe ry'inzovu. Umugore arongera ashingura ukuguru ati nimunjyane muhira, sinzi ikintu kinyishe mu kirenge. Bamusubiza mu nzu, ahera ko abyimba ikirenge. Umugabo ngo aze barabimubwira. Umugabo ateseye byagenze bite? Uyu mugore mwamujyanira iki mu gikari? Abandi bati uyu mugore yari yatubwiye turamuhakanira aranga, noneho rero ntako dufite kubigenza. Cyakora igihe cya nijoro arapfa. Amaze gupfa baramuhamba, cyakora bibera aho ngaho barabasura kwa sebukwe bazana amayoga. Bavuye mu kirirarira cy'urupfu nanone benga inzoga, Ruhinyuza atumira kwa sebukwe, atumira bene wabo bo kwa sebukwe na ba nyirarume b'umugore, arabatekerereza ukuntu yagiye kwiba, ukuntu yasanze Imana iri kumutuka amaze kuvuka, ukuntu nawe yaketse uwo mwana mu nda agasigubura hasi, ukuntu Imana nanone yamusannye kandi nk'icyo yamututse ari ihembe ry'inzovu akaba ari cyo yazize. Ubundi ngo arabashimira ati nuko nuko, kandi rero nshimiye Imana. Abantu mwese mwemera Imana, Imana niyiriho cyane, niyishobora byose, si njye wahera, hahera Ruhinyuza. Bizirakwezi na Mukase. Kera habayeho umugabo, bukeye ashaka umugore, babyarana umwana w'umukobwa bamwita Bizirakwezi.
Bukeye nyina arapfa, umwana asigarana na se. Se aramurera igihe gito atarashaka undi mugore. Aza kurambirwa kuba wenyine, nuko areshya undi mugore. Umugore ahageze atangira kwanga uwo mwana. Abwira umugabo we ko batazabana kereka abanje kwica uwo mwana. Umugabo asanga atabona intege zo kwica umwana, areka umugore arigendera. Bukeye areshya undi mugore, nawe biba kwa kundi. Asanze nta mugore uzemera uwo mwana, nuko ava kwizima yemera kwica umwana. Nibwo agufatiye uwo mwana ajya kumuroha mu ruzi ruramutwara. Umwana aza gufatwa n'ibiti byo ku nkombe y'urwo ruzi, nuko yibera muri ibyo biti. Hashize iminsi mike, ba nyirarume baza guhiga hafi y'urwo ruzi. Bumva umwana ararira avuga ati, nari Bizirakwezi data nta muruzi ntamututse ntamucumuyeho. Umwana akomeza kuririmba ayo magambo. Abahigi bati, nimuze tujye kureba uwo muntu uvuga. Bahageze babona umwana, baramwitegereza basanga ari wa wundi mwishywa wabo wabuze. Baramujyana baramurera. Amaze gukura ibwami baza kumusaba ashyingirwa umwana w'umwami. Hashize iminsi umwami aratanga, umuhungu we umugabo wa Bizirakwezi aramuzungura. Hanyuma haza gutera inzara, ibintu biradogera. Se wa Bizirakwezi arasuhuka, azi ibwami ashaka ubuhake. Ahageze baramwakira. Bizirakwezi aramumenya, ariko se ntiyamumenya. Umwamikazi ntiyaherako amwibwira. Bukeye Bizirakwezi aramubaza ati, n'iminsi yose umaze aha, urareba ugasanga nta handi wigeze umbona. Undi ati, mba nkuruga. Bizirakwezi ati, nta mwana ugira. Umugabo ati, nta mwana ngira, n'uwo nari mfite yarapfuye. Umwamikazi ati, ese yishwe n'iki? Undi ati, yari umwana w'umukobwa, nyina aza gupfa, mushakiyeho abagore baramwanga, bituma dutandukana kuko nangaga kwiyicira umwana. Bigeze ku mugore wa gatatu, kandi nsanze nta mugore w'ishyari uteze kuzamwemera, nemera kumuheba by'amaburakindi. Ubwo naragiye mujugunya mu ruzi ngayo nguko. Umwamikazi amaze kubyumva, amusigaho bari bicaye mu nzu y'ikambere, ajya mu nzu y'imbere, nuko araturika ararira. Wa mugabo aramwumva, bimubera urujijo. Bitinze umwamikazi aragaruka, araza ntiyasubira ku ntebe ye ya cyami, ahubwo araza mwicara iruhande. Wa mugabo atangiye guhinda umushyitsi, undi aramubwira ati, humura ati, ndabibona nturamenye ati, ariko noneho itonde undebe. Umugabo aramureba aracece. Bizirakwezi ati, wivunika, ndi wa mwana wawe wavugaga. Imana yankuye mu maboko y'amahano y'abagore ati, kandi ndabizi wari waranze kubumvira biba amaburakindi. Nuko baratuza barashyikirana, ibyari amaganya bihinduka ibyishimo. Bitinze Bizirakwezi yubakira se aramukiza, amutegeka no kwishakira undi mugore utarahemutse. Amaherezo nuko ya mahano y'abagore bamwanze aratangwa barayica, nawe Bizirakwezi na se baratunga baratunganirwa. Sinjye wahera, hahera umugani, umugore w'igishegabo. Kera habayeho umutware akagira umugore w'igishegabo. Uwo mugabo yaritondaga agategeka neza, ingabo ze zikamukunda kandi zikamuyoboka. Umugore we akaba umushizi w'isoni, akiha kumutegekera ingabo kandi agasuzugura rubanda. Uwo mugore akaburanirwa, agaca imanza, akagaba inka n'imisozi, agashengererwa, umugabo we akaba nk'uhakwa mu rugo. Bukeye haza kagabo k'akanyeshyamba gashaka ubuhake. Kageze mu rugo rw'uwo mutware, karamuramutsa, karamutsa n'umugore we. Umutware aramubaza ati, wa mugabo we witwa nde? Ushaka ubuhake uturuka he? Kandi umurimo uzi gukora ni uwuhe? Umugabo aramusubiza ati, nyakubahwa, data yanyise kavamahanga. Iwacu ni bunyaruka, naho umurimo natojwe ni ukugendana na data buja akajya antuma aho ashaka. Umutware aramubwira ati, gumaho nguhaye ubuhake, ubwo uzambera umugaragu w'inkoramutima. Kavamahanga ajya no gukeza umugore w'uwo mutware. Amugeze imbere atangarira imyambaro uwo mugore yambaye, aramubwira ati, uraberewe, mbese urasa nk'umwamikazi nyirigihugu. Maze yungamo atubuza ikintu kimwe rudori. Umugore aramubaza ati, icyo kintu mbuze ni igiki? Kavamahanga aramusubiza ati, icyo kintu kimwe ubuze cyitwa karusho. Umugore yumvisha akarusho ararahira ati, ngombe kubona icyo kintu mbuze, ngombe kwambara ko karusho.
Nuko icyo gishongore cy'umugore abaza kukanyeshyamba ati mbwira neza aho nzakura ku karusho. Kavamahanga aramusubiza ati ku karusho kaba kure kandi ntiwagerayo, nuko nta ukazanira undi, naho ubundi nari kunyaruka nkajya kukakuzanira. Umugore aramusubiza ati uku ndoruku ubona nananirwa iki, niyo haba ku ijuru sinagerayo. Kavamahanga aramubwira ati koresha impamba nyinshi ushake n'abahetsi benshi maze uze njye kukwereka ukura karusho. Umugore ati ngiye kwitegura ejo bundi tuzahaguruke. Umugore ategeka ko babaga ingumbe eshatu, bagatara imiranzi y'impamba, bagasya amafu, bagashaka n'ibindi byinshi by'impamba. Bamaze kurangiza kwitegura urugendo, umugore ashinga umugabo w'urugo ngo narurinde neza azamumurikira akubutse yagiye. Nuko arahaguruka aragenda ajyana n'ibintu byinshi akurikira ako kagabo. Bamara iminsi myinshi mu rugendo. Bagiye kugera iyo bajya, ka kagabo kabwira uwo mugore kati ubu tugiye kugera iyo tujya hasigaye iminsi ibiri, bwira abantu batahe ntiwashobora kwambara karusho bahari. Umugore asezerera abaherekeje asigarana n'umuje umwe, ibintu babisiga mu ishyamba bari bagezemo barataha. Akagabo kamujya imbere baragenda bagera ku kazu k'akaruri. Kavamahanga ahamagara umugore we aturitegure nkuzaniye abashyitsi. Binjira muri ka kazu, akagabo karakinga, kamaze kurudadira neza karahindukira kareba wa mugore w'igishongore, kajya hejuru kamukubita urushyi mu matama, kungamo kagira kabiri gatatu karamubwira kati ngiyo rero intangiriro y'akarusho nakubwiraga. Kavamahanga amucuza imyambaro yose ayambika umugore we, azana uducabari tw'umugore we atwambika uwo mutware kazi maze amwicaza mu ivu. Ibintu uwo mutware kazi yazanye Kavamahanga arabitwara, icyo agiye kumuha akakimujugunyira nk'uko bajugunyira imbwa. Bwacya agakubita amubwira ngo niko karusho yaje ashaka. Hashize amezi atatu umugore arananuka karahava, imisatsi binjwiri, inzara z'intoki n'iz'amano zirashokonkora. Bukeye Kavamahanga amusigaho ajya ku mutware asanga umugore baramwereye ngo yarapfuye. Kavamahanga abwira shebuja ati umugore wawe nzi aho ari mukuzaniye wampiki. Shebuja ati nzakugororera inka nyinshi. Kavamahanga asubira iwe, ageze muhira akora impamba bashyira nzira na wa mugore. Bageze uwo mugabo w'uwo mugore, Kavamahanga abwira wa mutware ati dore wa mugore wawe ndamuzanye, heza batamubona kuko yahindanye. Baraheza umugore yinjira mu nzu ntawe umurora. Umugabo amubonye arumirwa atangarira uburyo yahindanye akaba mubi, nuko Kavamahanga baramugororera arataha. Nuko umutware ategeka ko bamwogosha ya misatsi y'injwiri, bakamwambika imyambaro myiza, hanyuma baramwondora arakira asubira n'ubwiza yahoranye. Umugabo aramubwira atakarusho se kandi ntiwakabonye, kuva ubu rero usubire mu mwanya wawe w'umugore w'umutware utuje ucisha make wubaha abantu, naho iby'ubutegetsi ubimparire ni njye wabigabanye. Si njye wahera, hahera umugani. Mwakoze cyane kudukurikira. Iki ni cya gice mukunda muri benshi kibagezaho bimwe mu bigize umuco n'amateka y'u Rwanda. Uyu munsi rero tumaze kubacira imigani miremire, muduhe ibitekerezo. Turashimira cyane mwebwe mwamaze gukanda subscribe mukinjira mu muryango mugari wa Imbaduko TV. Tunabasaba mwebwe mudukurikiye aka kanya ko ari cyo gihe cyo kujya ahantu hari akantu gatukura ugakora subscribe, kugira ngo ibiganiro nk'ibi ngibi duhora tubategurira bijye bibageraho nta nkomyi. Njye Jean-Claude Mbarushimana, ibyo ntarabona nabisanzeho ntaragera.